Ntushaka kunsuhuza? Eh? Hey, agakaba ntushaka kunsuhuza? Wabaye iki? Ntacyo. Ushaka icyo ahubwo? Yego ko. Ubwo uri kugira ngo ubone icyo kibazo cyo kutampereza ikosho rero uyu munsi. Uje kwaka ikosho? None cyangwa kundi? Iyo nje kuyikwaka nyine, nawe ujye ubimenya, amasaha aba yageze. Yazana nyine. Yego, angahe? 900. Itwarira, ntacyo yamarira. Urumva ushaka angahe? Aka kasigayemo yo yakoze. Ushaka 5000? Yewe, 5000 byari bikwiye. Mugore, byuka rwose, ukoza ikirenge ugategereza ikosho. Kunsakuriza, azana 5000 nigendere njya guhahira abana. Reka nkubwire, aya ngaya niba uyanze, ambara izo kuteri nizo uri buze kurya. Sawa nyine, umva, ngiye gufata umwanzuro di, nanjye nshaka akazi nkore.